Amazina yanjye nitwa Valentin Habumukiza, umwarimu w'indimi, Icyongereza n'Ikinyarwanda. Aka kanya rero ndagira ngo mbahe ikaze kuri channel ya YouTube, aho tuzajya twiga Ikinyarwanda, twige Ikinyarwanda. Channel yacu izaba yitwa Ikaze HV. Channel, izina rya channel ryitwa Ikaze HV. Ni ukuvuga ujya kuri murandasi, ugashakisha mu gasanduku dushakishirizamo, ukandikamo Ikaze hanava, hanyuma ukaba winjiye kuri channel neza. Ikibanza, ukigerayo ukora subscribe, umaze kureba akavideo nibura kamwe, like cyangwa se na share, kugira ngo ibintu birusheho kugira uburyohe. Uzajya usanga imyitozo muri comment, uzajya usangaho imyitozo, uyisubize, hanyuma usubize muri comment, hanyuma ukosore. Ufite ikibazo nawe azajya akibariza muri comment, hanyuma usubize. Tuziga rero Ikinyarwanda, tuziga Ikinyarwanda cyo mu mashuri yisumbuye. Tuzifashisha igitabo cy'Ikinyarwanda umwaka wa mbere amashuri yisumbuye, twifashishe ndetse igitabo cy'Ikinyarwanda umwaka wa kabiri amashuri yisumbuye. Si ibyo gusa, ndetse tuzifashisha kandi n'igitabo cy'Ikinyarwanda umwaka wa gatatu amashuri yisumbuye. Mwese rero muhawe ikaze. Bizadufasha gutegura abana bacu kuzatsinda neza ikizamini cya leta, kuzamura neza ururimi kavukire rw'Ikinyarwanda, duteza imbere umuco ndetse n'ubuvanganzo muri rusange. Akanya keza nk'aka ngaka rero, ndabashimiye. Tuzahure ubutaha ku isomo rya mbere ry'Ikinyarwanda. Mugire umunsi mwiza.